Ndaruhera hehe? Yigose wowe uranshaka iki? Ntasoni, uranshaka Yewe. iki? Muko bite byawe? Buretse ahubwo mwagiye mureka kugira imitima mibi. Nk'ubu ngubu reba ahantu urimo gusubira inyuma ujya. Umva, narakuze ziyorere. Yigose wowe uranshaka iki? Ntasoni, uranshaka iki? Yewe muko bite byawe? Buretse ahubwo mwagiye mureka kugira imitima mibi. Nk'ubu ngubu reba ahantu urimo gusubira inyuma ujya. Umuntu yabagirira neza, reba nk'igishyi ubu ntimbuye kubera umwirato muba mufite. Aha. Ubu se ntunika gahise gasezera ku biryo, ntabwo baba bahise Agomba kumbwira ngo ye muko, aho hantu uciye ntihabe, uzasumfataho n'ibiki? Nyamara ubu baba batangiye guhimba indirimbo zo mu bitabo bakagombye kukuririmbira. Iyo niyo neza nyine unyituriye, wabuzwa n'iki se? Byose ni ibiki? Muba mugenda mwigize bize ku matelefoni, wigize umuntu wa danger. Burya iyo ushingaye umutwe hari ahantu ntiwari guhita ubyemera. Nyine ndabibona ni habi, ariko agombaga kumbwira ngo ye muko, uciye habi, mfata uzi. Ubu se iyo nikanga nkagwayo, agomba kumbwira ngo hagarara, ukareka kumfataho. Hanyuma si iyo mvuga n'ubundi ugakonkobokayo kutabawe nuko ngufasheho ko wari wamaze kugenda, iyo ugwaye wari kubigenza. Ese mwagiye mumenya gushimira? Ngaho nshimira rero. Ntushaka ko nshimira? Wakoze nyine. Eh? Urakoze, urakoze, uranabaye, sibyo se? Ibyo gusa? Ibyo nyine aro. Mbere ni agasore duhuye, sinakubwira. Ngarantabaye ma nyine, urumva nari nciye ahantu nawe uba wanjagaraje cyane nyine, ariko ntihari habi. Nyine reka nze nkurebe pe. None se uri hehe we ko nakubuze sha? Nsubire inyuma? Okay, nyine reka nsubire inyuma, sibyo? Ndaruhera hehe? Amazemo n'imvura, ndumva waguturikije ntawagira. Se ngikangure nkore akazi? Ntabwo nabikora asinziriye. Kanguka se nyine, kanguka. Iki isura urugabo rwo bite byawe? Iki se? Iki, tuza. Nikimveho. Tuza. Ese nirumve. Tuza, tuza, tuza. Sit down. Ariko wanjye Mera neza. Mera neza. Ayiwe sana. Funga. Ariko genda. Kuyandekura. Uri mukobwa we. Mbivuga ese muko kiriya kigabo muraziranye? Api ntago nyizi. Nese kuza kuryama hano mu ishyamba mwari mugiye gukora ibi? Ndabizi njyewe nari ndimo hariya ruguru ubona. Noneho rwaye. Meruko uri kunyiyemeraho wanyiriyeho ku matelefone. Hariya naherutse ndi hano byacu ndabizi. Nuko nyine mu kanya ntago duhuye hariya ruguru ngutabaye. Wanyiyemeye wigize umuntu wa Dani. Ngo ubusore bw'iyi minsi ngo nimukaze mutwipendekezaho. Ko bari bagiye kukugerekaho ruriya ruda rureshya kuriya. Wanyirengeshejwe ngenda agasore gato keza. Wari uzi harya burya ngushakira ikira. Uzabaze shanjewe nta nubwo njya nanasambara nuko nari nkugiriye impuhwe kugira ngo ngutabare wari ugiye kugwa muri iriya mpanga. None n'ibiriya wanyitoye. Urugabo ni urugome na fone yanjye we. Kwanza iyo ntanaza bakabanza bakanabigushinga mukumva uko bimera n'iriya nda bakayigukira hejuru. Kibonye. Gusa nyine urakoze basi bakwitande. Bashishe witwa. Kuko rero nyine ubonye nkutabaye bari bagiye kukugirira nabi. Burya iyo ureba nabi hari n'igihe wenda bari no kubisoza ugahita unabipfiramo ukanapfa. Ubwo rero utangiye kunyibara wumva. Kuko ubonye nyine ndi intwari nagutabaye ndi icyamamare ndakaze ngo nitwa nde. Ntabyo nkubwiye gakubitwe n'inkuba ntabyo. Uko nkubitisha inkuba. Undi munsi mujye mureka kuriza ibiciro ngo mwigire ahantu badanje. Nyine urakoze nyine mbwira izina ryawe ntacyo bitwaye. Ubundi se nindi kubwira urimarisha iki? Nyine menye umuntu ntabaye nyine. Rega hari n'ahantu twazahurira none se tuhuriye aha honyine. Shaje sinzi keretse nyine wongeye ukajya gukora impanuka nk'iriya nibwo twahura. Ubundi njye ahantu hari ibibazo niho ngaragara. Gusa nyine uri umuntu mwiza. Nashwi. Ngo ubibone se wanabibonye ko ndi mwiza? Nabibonye uri mwiza. Kubera ko ngutabaye. Uranabaye nyine urakoze. Ko ubundi tuvugisha ukuri. Buriya wowe ntabwo wabishakaga ko nabonaga wari washishikaye wagaramye akaguru hakurya. Nese narimuye. Nta nubwo nje nabishaka. Nese ndashaka ibintu. None kari akaguru se ko nabonaga batari bagafasheho kari kageze ku ruhande gato. Ntabwo kari ku ruhande. Garesani. Nacyo cyari kimaze kubishaka. Satintwariye fone nyine. Biguha isomo nyine ryo kwiyemera uburyo wari wayibebeje wese wageraga ngo biroroshye. Nari ndi kuvugana n'undi mukobwa w'inshuti yanjye nyine ko tugiye guhura. Ubundi we mwahuye. Kiraje uburyo kije. Buriya nari ndi kugenda mbona ruraje rurangwikiye nimba runamitse ibintu sinzi ibintu runamitse. Furi ziba ziragufasha ubu ugiye muri swingi. Gusa nyine urakoze n'ubwanze kumbwira izina. Ese ubu ngubu muko izina rirakumarira iki? Ese warimbwira? Sawa nitwa Mario. Abakozi. Zajya mumanika agati mwicaye shani mujya kugira muhaguruke. Ntakundi. Genda nyine humura ndahakati. Ntabwo bizi. Ibiki se? Ubwoba. Ruriya rugabo ni runini rungomesha. Ese iranda rwawe rutarayikwegekaho? Ndabyihorera. Wabashaga guhumeka. Wapi? Niko mugowo waruriye ko nakubuze fone wayigize ibiki? Fone ni nyine nayihora. Se ko murayibyimbije. Hanyuma wowe kumpagaritse bite byawe? Wowe kumpagarika bite byawe? Siko mpagaritse hanje magara. Kari ngiye ufashe hose n'uyu nguyu ufasheho. None se ko mbona amaso yabaye umutuku anje. Ese uyu yabaye? Kono. Wabaye. Ibintu bimbaye. Fone yanjye bayitwaye bari bagiye kumfata no kungufu. Niyo mpamvu nakungufu. Ni wowe musore? Ngewe iki? Ese si wowe muhoze muri kumwe, bigenze ute? Ninde wakubeshye se ngiye ko mfata ku ngufu? Mwihorere, ni urundi rugabo runini rwamanutse hariya hepfo. Uyu nguyu ubwaje kuntabara, nibwo twari tujyana. Nagushatse kuri phone nakubuze, imenya yayizimije. Ese muraziranye? Niwe mwavugana? Niwe wari ugiye kumumanura mu mpanga ireshya nk'umunara hariya ruguru? Ako wajya ukura amagambo nk'ayo ngayo. Singiki se wakibajije se si bene Nari wanyu? mwikore ngo ndamumanura mwe? Ntabwo ari we mvuze yuko wamurangaje kuri telefone, ahubwo baba bakuzaniye umurambo. Ese ubundi uyu nguyu agenda atareba, areba he? Nareba se namwe ibyo? Njyewe nari nzi ngo wenda ari n'agasore bari kuvugana, wenda kamukubise imitoma niko kamuvambara. Iki umukobwa mugenzi wawe atuma wenda kugwa mu mukoki ugana Dore kuri nuko ateye kuri phone. None se chéri, ngo none se bagufasha? Rugabo ruciye hariya, nawe uzi. Umva se nkubwire muko, ahubwo abakobwa mugwiza n'umutsi. Rwari rwamwegetseho inda, indi ingana ite? Rwari rwamubujije guhumeka, nsanze nyine rwari rugiye kurotsamo. Cyane yabishakaga. Simbizi, nasanze akaguru yakubise hakurya Nabishakaga hakuno. ifu ubu. Ariko Wahura kubera ko n'umuntu yateraga induru, mutaziranye. ndavuga ni wenda wasanga niyaba anabishaka ariko adashaka kubikorana n'uyu muntu nyine, mpfa gutabara. Ako nawe ntugakabye, gusura umwana mwiza, ariko ntabwo. Kareka, ukuntu cyari cyanyiriye, uzi urushyi cyankubise duhura mu kanya muri kuvuga. Yanagukubise, ubwo bushinzi buzakugeza. Nawe nkwiyame nahise sinamwubashye, iyo ntamwubaha mba namutaye no muri uwo mwobo. Aha sawa, musigare mu byanyu. Turakoze. Musigare mu byanyu, reka nigendere ma. Imana ikuhe umugisha, ni ukuri. Eh, Mbega nari umwana bi. mwiza wo. None se Mariyo, nta n'agasimu, nta n'akantu se ka nimero wampa nyine nkazaguhamagara? Natubwire tukamwandikira. Ashwi, umva, nta telefone ngira, ariko mfite SIM card yo muri mobile money. Burya muyishaka mwambwira nkayibaha. Akabantu n'abafana. Ese Niba mwumvise? muri mobile money se ko waje nimero? Asya mutwara, ubundi se murambariza iki nimero yanjye? Ngaho genda rero. Bwana ribi ako, genda genda, nta mafaranga dufite yo kuguha. Nanjye ntayo nabasabye. N'amafaranga ngo nimero yo muri mobile money. Uzi ko ari amafaranga ari gushaka? None Wa yanjye mwana. barayitwaye, urugabo rurugwashe rungwaho, duhuriye hariya imbere. Umugongo nararushye. Yvonne nyine, ihangane chéri. Byihorere. Ngwino tugende nyine, ujye koga wiyiteho nyine, umere neza. Tugende.